Unatekereze ko hari abana bananirana. Njye ndi Dani. Ariko muri make Igenda- muri make urabishyigikiye abana Ibiki? bakomeza Ibiki? Biriya. Ibyo ntumvugire. Ahubwo wowe urabishyigikiye wowe. Ababyeyi babo urabashyigikiye? Ahubwo ababyeyi se ko ntababonye ngo mbabaze, kuki wabavuga utababajije? Ahubwo nawe niba ufite comportement nka ziriya, naguta muri yombi. Ibyo uvuga ni iterabwoba ushyira ku bantu. Njyewe umuntu Ukiri umuyobozi w'umudugudu se wafunze bangahe? Ni ukuvuga ko muyabakora ntabwo ariyo. Ahubwo se hari uwabitinyutse? Ibyo uvuga ni ibiki? Ahubwo icyo ugomba kumenya, hari abana bananiranye, icyo cyo ugomba kukimenya. None Akabazo k'amatsiko, wenda wongere unyite dictator da. Ni dictator. Ubu nsabye RIB gutangiza gukora operasiyo mu gihugu cyose ku myitwarire nk'iyi ngiyi, ariko cyane cyane bata muri yombi, bashatse bakadeployinga informers babo, ikigabo bakibona gitambikana akana nk'aka ngaka, kuko bavuze ngo nsambana n'ibigabo byose. Niba umwana w'imyaka 13 abagabo bose abita ibigabo, ni ukuba kwahura n'ibigabo by'ibibwa, sibyo? Ngiye kubwira ibinyuranye n'ibyo uri kuvuga. Buretse gato, ibyawe ndabizi. Ibi ntabwo ubizi. Buretse, attention monsieur.